uwiteka ni wewe niringira ku manywa na nijoro ni wewe niringira uwiteka ni wewe niringira we kumanywa na nijoro ni wewe niringira buri munsi buri saha ni wewe niringira buri munsi buri saha ni wewe niringira uwiteka ni wewe niringira ku manywa na nijoro ni wewe niringira we buri munsi buri saha ni wewe niringira buri munsi buri saha ni wewe niringira we buri munsi buri saha ni wewe niringira iyo niyo ndirimbo ndi gukora muzayitegera mu minsi iri imbere haleluya imana ibahe umugisha katurimba kandi karirimbo gatoya kajya gafasha umutima waje no muri guma mu rugo niko narimo ndirimba abantu benshi baragakurikiranye nkaririmba kavuga ngo salama wa Yesu wamenetse amaraso aduhuje n'Imana we Salaba wa Yesu we Wamenetsa maraso Kaduguze ni mana we Narababariwe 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 Nicho gituma nazangusima Zavuga ibikomeye yakoze Ninyamibwa aragahoraho Naracunguwe kugurukundo rwe Zamucurangira inanga nziza Zavuzisha kumvuze na neberu Nicho gituma zaja ngushima we Zavuga ibikomeye yakoze Ninyamibwa aragahoraho Naracunguwe kugurukundo rwe Zamucurangira inanga nziza Zavuzisha kumvuze na neberu Salaba wa Yesu we Wamenetse amaraso Yaduhuje n'Imana we Narababariwe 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 Ai
Imana ibaheze umugisha badukurikiranye kandi mugirirwe ibihe byiza turi kumwe muzahora mudukurikirana abadushaka muzadutumize nimero yacu 0789 8 11 13 3 murakoze Imana ibaheze umugisha nitwa Ruterira Alex ndumucuraze muri Eglise ENR Kanombe niho dukorera umurimo w'Imana Imana ibaheze umugisha ya mwakoze rero kudukurikirana ni Hirwe TV turabakunda cyane abatari bakora subscribe mu byibuke mu bikore Imana ibahe umugisha shalom shalom naho ubutaha